Reka tubasuhuze inshuti mudahwema kudukurikira, mumerewe mute? Imana ikomeze kubaha umugisha kandi ikomeze kubashyigikira inshuti zacu, inshuti z'akadasohoka, twongeye kwishimira kubana namwe. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibintu 10 umuntu ageraho akishima ku kigero cyo hejuru, ku buryo mu mutima we ari mu mutima ndetse no ku mubiri ubona anezerewe rwose. Ibi bintu 10 nibyo twasesenguriye hamwe kugira ngo turusheho gusangira amakuru y'ibyishimo, bityo nubona umuntu wahuye n'ibi bintu 10 na kimwe muri ibi bintu 10 tugiye kuvuga, uzajye umenya rwose ko ari ku byishimo birengeje urugero. Rero buri muntu wese ku rwe ruhande afite ibimushimisha, ndagira ngo dusangire amakuru. Niwumva hari icyo tutavuze utwandikiye muri comments, kandi niwumva hari icyo twavuze uvuga uti yego rwose icyo cyo nicyo. Kuri mikoro ni Justin Niyonsaba, cano ni Amahumbezi. Twibwiraga abashyashya, ni wishimira kino kiganiro uri mushyashya uze gukora subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo na video y'ubutaha izakugereho mu bambere. Kandi turashimira cyane mwebwe mwayikanzeho, kuko bihita bigaragaza neza yuko iyo tubateguriye ibiganiro bibageraho kandi mukabireba, tugenda tubibona muri comment zanyu. Ni ukuri comment zanyu ziba zikenewe kugira ngo bidutere umwete kandi turusheho kunganirana muri ubu buzima, kugira ngo buri muntu wese ku rwe ruhande abashe kugira icyo akora kandi cyafasha mugenzi we. Ikintu cya mbere rero gikunda gushimisha abantu bakajya mu birere cyangwa se imitima yabo ikishima, ni ukumva watsinze ikizamini cyangwa se umwana wawe yatsinze ikizamini icyo ari cyo cyose. Urugero, hari nk'igihe ushobora kuba umaze igihe kirekire wiruka kuri permis de conduire cyangwa se uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga, noneho ukaba warakoze inshuro nyinshi, ariko wajya ukumva urahamagawe cyangwa se baravivuye bakwereka yuko rwose watsinze ikizamini. Aha ngaha bihita bikuzamura bikakugeza ku rwego runaka utatekerezaga. Ikindi kandi ushobora kuba wari ufite umwana yarakoze ikizamini cya leta, none kandi ufite n'ubushobozi bwo kuba wamwigisha mu mashuri ayo ari yo yose, noneho wajya kumva umwana yatsinze. Rwose ibi biragushimisha ku kigero cyo hejuru, bigatuma rwose umunezero usaba umutima wawe, ukaba uri kugenda ku butaka abantu babona ugenda ariko usa nk'uri kugendera mu birere. Rero ibi ngibi ni kimwe mu bintu by'ibanze bigaragaza rwose ko umuntu yishimye, kumva ko watsinze ibyananiye abandi wewe ukaba wabibonye, cyangwa se ibyo umwana wawe yabonye bikaba byananiye abandi, cyangwa se akaba yatsinze mu bandi nawe agahamagarwa mu batsinze. Ibi ngibi birashimisha cyane. Ikintu cya kabiri rero ni ugutsinda wakinnye umukino w'amahirwe. Murabizi hari abantu benshi bakunda gukina inzozi loto n'indi mikino y'amahirwe. Rero iyo wakinnye umukino w'amahirwe, kuko urumva nko mu bantu 1000 hari nk'igihe ashobora gutsinda umwe cyangwa babiri, ayo mahirwe akaza akakugeraho, ndumva rwose nawe uhita ujya mu birere ukavuga uti wawu, rwose Imana iri kumwe nanjye. Gutoranywa rero cyangwa se gukina umukino w'amahirwe ugatsinda, nabyo ni ikimenyetso kigaragaza neza ko ibyishimo byawe birengeje igipimo. Ibyishimo byawe biba birengeje igipimo ku buryo rwose mu mutima wawe uba wumva unezerewe, ibyishimo bikakurenga. Ikintu cya gatatu rero ni ukubona umurwayi wawe akize. Hari igihe umuntu aba afite umurwayi umaze igihe kirekire, haba kwa muganga cyangwa se arwariye mu rugo, cyangwa se arwaye uburwayi butandukanye, wajya kubona ukabona arazanzamutse arakize. Namwe nimutekereze, ugasanga hariho abantu benshi bari barwaye uburwayi nk'ubwo wenda bagiye bapfa ubareba, ariko wajya ukumva umurwayi wawe rwose arakize, ukamubona mugatahana ukongera kubana nawe mu bihe runaka. Rero kurwaza umurwayi agakira ni ibintu by'ingenzi. Ubwo byumvikane neza yuko burya igihe icyo ari cyo cyose umuntu arwaye, wowe utarwaye ujye umenya yuko uwo muntu ari mu gahinda kenshi gakomeye, cyangwa se wowe utarwaje, uriya murwaza burya bari mu gahinda kenshi, avuga ati iyaba umurwayi wanjye namutahanaga. Rero iyo umurwayi akize rwose, uwo murwaza nawe aba ageze ku ntsinzi, noneho akavuga ati Imana iri kumwe natwe. Umunezero aba afite uba wenda kungana rwose n'uwa wa murwayi wakize, kubera ko burya iyo umurwayi arwaye n'umurwaza we baba bameze nk'aho barwariye rimwe.
Ikintu cya kane rero ni uguhamagarwa mu kazi, ko warakoze ibizami bitandukanye noneho wajya kumva baravuze bati rwose ibaruwa yawe cyangwa se gusaba akazi kwawe byaremewe, uzaze mu kazi, wenda ukora ikizami cya interview n'ibindi cyangwa se ibyo byose warabirangije, noneho wajya kumva barakubwira ngo uzaze mu kazi. Uba wumva ibibazo byawe byose bisa nkaho bigiye ku murongo, uba wumva ibibazo byawe cyangwa ubukene bwawe bwose busa nkaho bugiye gukemuka, mbega ugasanga umunezero uragusabye, kandi si wowe gusa ahubwo n'abawe bose usanga ari ibintu by'ingenzi. Urugero nanone hari nk'igihe ushobora nko kuba ukora kuri izi za YouTube channel cyangwa se ukora ku zindi mbuga nkoranyambaga, cya gihe cyo kumonetiza, gukora monetization cyangwa se watsinze ibintu byose bijyanye na monetization, noneho ukabona umonetije channel yawe, burya ni kimwe no guhamagarwa mu kazi. Ni ibintu bigushimisha, ni ibintu bituma urara wishimye kuruta ikindi gihe cyose wabayeho. Ikintu cya gatanu rero ni ukubona ubwishyu bw'ideni, ni ukuvuga ngo ni igihe wari urimo nk'ideni, noneho umuntu cyangwa se ugahita ubona uburyo ubonamo ubwishyu bwo kwishyura umwenda wari urimo. Hari igihe umuntu ashobora kuba arimo umuntu runaka amafaranga, noneho ugasanga yacitse mu nzira yerekezayo, cyangwa se ugasanga ahorana ikidodo avuga ati none runaka yazambona byazagenda gute. Noneho wajya kubona ukabona nk'umuntu w'inshuti yawe akakwishyurira umwenda, cyangwa se ukabona n'akandi kantu runaka ushobora kwifashisha ukakagurisha ukishyura wa mwenda. Ibi bintu birashimisha cyane ku buryo umutima wawe wumva unezerewe, ukumva rwose uraruhutse ku kigero cyo hejuru. Rero ibi ngibi nabyo birashimisha. Nyamuneka rwose mujye musengera abantu barimo imyenda kugira ngo babashe kwishyura, burya birabohora umuntu akabohoka, naho ubundi ababoshywe n'imirunga y'umwenda. Icya gatandatu rero ni ukubona umuntu wari warabuze. Hari nk'igihe umuntu aba yaravukanye n'umuvandimwe cyangwa se umubyeyi yarabyaye umwana, hakaba nk'ibihe by'intambara cyangwa se ibindi biza runaka, umuntu mukaburana, hagashira imyaka myinshi, wajya kubona ukabona wa muntu arahingutse, cyangwa se ukumva agakuru ke mukabonana. Uko byagenda kose ibyishimo biragusaba, ukumva urishimye ku kigero cyo hejuru, ku kigero kitigeze kiboneka mu buzima bwawe. Rero ibi ngibi rwose birafasha cyane. Mujye musabira abantu bafite abantu babuze kugira ngo Imana izabafashe bababone, bongere kubonana, bityo umunezero wabo wongere wiyongere, wikube inshuro nyinshi umuntu atabara. Icya karindwi rero ni ukuba warabuze urubyaro, maze ukabona umugore wawe aratwite cyangwa se umugabo agatera inda. Ibyo ngibyo nabyo birashimisha. Ni ukuvuga ngo ukubona urubyaro mwari mumaze igihe mwararubuze, ni ibintu bishimisha cyane ku kigero cyo hejuru. Usibye kandi no kuba mwararubuze, hari n'abantu bashakana bagahita basama, ariko kubona umwana ni ibintu bishimisha, ni ibintu biryoha. Twongere twifuriza abantu batari babona urubyaro, mwihangane, mu ijuru hari Imana kandi byose birashoboka. Ni ukuri yahaye abandi urubyaro, nawe ntabwo yarukwima. Mpamya nashidikanya yuko nawe uzarubona mu gihe kiri imbere. Icya munani rero ni ugushyingira umwana. Ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu aba ari aho ngaho akaba afite abana, wenda afite nk'umukobwa cyangwa se afite nk'umusore, ariko uwo musore akamara igihe kirekire adashyingiwe, akarenza nk'imyaka 30, agafata 40 gutyo. Igihe rero agize atya akabona umusaba cyangwa se n'umusore akabona uwasaba akamwemera, usanga ari ibintu bishimisha imiryango cyane, ndetse n'abo bageni birabashimisha ku kigero cyo hejuru kitigeze kubaho. Rero gushyingirwa rwose, gushyingira umukobwa no gushyingirwa k'umuhungu ni ibintu bishimisha ababyeyi kandi bigashimisha n'abo ngabo bashyingiwe ku kigero kitigeze kibaho muri ubu buzima bwa muntu. Rero iyo abantu bashyingiwe cyangwa se abantu batarashyingirwa baba bafite agahinda kenshi. Niyo mpamvu igihe cyari cyose ubonye umuntu atarashyingirwa kandi igihe cyo gushyingirwa cyarageze, nyamuneka ntukamucireho iteka cyangwa se ngo umuvumagirire, umuvumire ku gahera, nawe aba ari mu kigeragezo. Igihe azashyingirwa rero bizamwibagiza igihe kibi cyose yanyuzemo, amagambo menshi bamuvuze, maze arushaho nawe kwishima, yiterere mu birere, umutima we uzaba wishimye n'umubiri we wishimye. Ikintu cya 9 rero ni ukuzuza inzu. Hari nk'igihe umuntu aba yari amaze igihe kinini aba mu bukode, akodesha. Murabizi rero ko kuba mu bukode burya urishyura inzu ukwezi
ni iminsi 30 ariko ejo ukumva nawe barakwishyuje, mbega ukagira ngo iminsi 30 ihindutsemo umunsi umwe cyangwa se iminsi 2. Burya iyo umuntu aryama ariko aryamye habarirwa amafaranga, hari igihe agira nk'ari icyumweru kirashize bahita baza kumwishyuza, bitewe n'iki? Ubwishyu busa nkaho buza vuba bwihuse. Rero iyo umuntu amaze kuzuza inzu ye akamenya yuko iyo nzu ye azayiryamamo atekanye, nta muntu umwishyuza ikode, nta muntu umwishyuza ibitotsi bye bimugwa neza, akarushaho kwishima. Rero rwose kuzuza inzu, nibubona umuntu yujuje inzu uzahita umenya ati wawu, uriya muntu rwose afite ibyishimo biri ku rwego rwo hejuru. Inzu yaba yujuje iyo ariyo yose, burya akazu k'umuntu ntibazindya iki, kandi ngo baravuga ngo ugaye urwe arwibiramo. Niyo mpamvu cyangwa se aruhahiramo, kuko kurwibiramo ntabwo ari byiza. Niyo mpamvu kuzuza inzu ni ikimenyetso kigaragaza rwose ko umuntu yishimye, aba yumva rwose atsinze urugamba rwari rwaramutsinze igihe kirekire. Ikintu cya cumi ari nacyo cya nyuma ni ukuva mu byaha, kubatizwa nanone nicyo kintu cyagaragaye yuko gishimisha abantu ku kigero cyo hejuru. Burya iyo umuntu agiye kubatizwa aba ameze nk'uwasize ibyaha bye byose, wenda nyuma yaho birongera bikamwizingiraho, ariko mbere yuko mu gihe cyo kujya mu mazi bamurambikaho ibiganza, usanga rwose yumva anezerewe, yishimye, yumva azafasha abandi, yumva atazongera guhemuka. Iki gihe nacyo ni igihe gikunda gushimisha abantu benshi muri ubu buzima bwa buri munsi. Rero abantu bashimishwa n'ibintu bitandukanye, ariko bino bintu 10 ni bimwe mu bintu bikunda gushimisha abantu cyane, ku buryo umuntu wese wabinyuzemo, umuntu wese wagize ibi bihe byiza arushaho kwishima ku kigero cyo hejuru, ku kigero kitigeze kibonwa n'undi muntu uwo ari we wese. Mbese hari icyo tutavuze nawe kigushimisha cyangwa se cyagushimishije mu buzima bwawe bwa buri munsi? Twandikire muri comment kugira ngo turusheho gusangira amakuru. Kandi niba wishimiye kino kiganiro, kanda handitse like, ukore subscribe nimba uri mushyashya, ufungure n'inzogera. Ushobora no kugisharinga ku nshuti zawe wumva ko nazo hari icyo zakungukiramo. Imana ikomeze kubaha umugisha kandi ikomeze kubashyigikira. Mwari kumwe na Justin Niyonsaba kuri mikoro. Iyi ni channel ni amahumbezi, ibiganiro byo birakomeje. Tuzahure muri video y'ubutaha. Mugire amahoro.